mu karere ka Musanze abaturage batabaje ubuyobozi nyuma yuko uwiyita umukire cyangwa se uvuga yuko ari umugwizatunga ngo yaba yarahemukiye abaturage bajya no kumurega kanga kwitaba ndetse uyu nguyu ngo akaba yari yarabambuye amafaranga ibintu byaje guhabwa umurongo benshi mu baturage bakongera kunezererwa ubuyobozi mu karere ka Musanze. Rero ibi bintu byahumvikanye byatumye abanyarwanda batandukanye bishima abandi baranezerwa, bamwe bavuga yuko iyi miyoborere ikwiye kugera hose ndetse umuturage agahora ku isonga nk'uko biri mu ntego z'abayobozi b'u Rwanda. Mbese n'ibiki byabereye Musanze? Uyu mukire ni iki kino yishingikirijeho cyatumye ahemukira aba baturage kugeza ubwo agiye kubarega cyangwa se bagiye kumurega maze akazajya basiragiza mu mayira no mu nkiko? Ibi ngibi bikubiye makuru twaguteguriye. Icyo tugusaba ni uko wadutera inkunga uyu munsi ukareba ahanditse subscribe cyangwa se abone ugakandaho n'akazogera kahaza ukagakanda ukemeza ko by'iteka ryose uzahorana natwe ngo ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvire mu sinema singo iby'iyi nkuru y'umukire w'i Musanze wihaye guhemukira abaturage maze bakamukozamo. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Ukimara gufungura aya makuru, ikintu cya mbere uri kwibaza ibyabaye kugira ngo umukire w'i Musanze aze kuba yagaraguzwa gati n'abayobozi nyuma yuko akoze amahano benshi bayumva bagatangara. Uyu mukire bivugwa yuko yakoze ibara ubwo yaguraga ubutaka n'umuturage maze ngo uyu muturage kuko atazi gusoma no kwandika ngakaza kumunyanganya ndetse agakora amasezerano nabi, ibyatumye aba baturage bayoboka inzira iyo kujya kumurega. Uyu muturage rero wari warigise umukire nyuma yuko akoreye ubu bucuyi cyangwa se ubu bugome aba baturage maze bakamurega, ubwo yatumizwaga akaba yarakomeje ngo kuzajya yirengagiza amakomvokasiyo yose yahawe kugeza ubwo abaturage batakambiye ubuyobozi maze inteko y'abaturage ikaza gutumiza uwo mukire akagaraguzwa agati imbere y'abantu. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwatangaje yuko ubu ngubu bwahise buhagurukira abitwaza yuko bafite imirimo ikomeye cyangwa se bakaba bakwitwaza n'ibindi bitandukanye kuba baziranye n'abantu bakomeye cyangwa se batunze amafaranga menshi. Ibi ngibi bakaba babigira iturufu barishisha mu rwego rwo kugira ngo bababaze abaturage baciriritse ndetse bakanabyifashisha mu kubasiragiza mu mayira berekeza mu nkiko. Iki rero ni kimwe mu bibazo byagaragarijwe muri gahunda yihariye y'inteko y'abaturage yashyizweho, aho abayobozi bamanuka bakajya mu mirenge itandukanye bakegera abaturage maze aba baturage bakavuga ibibazo byabo n'abayobozi bakabatega amatwi. Ibi bibazo aba baturage baba bafite bagahita babishakira umurongo ndetse ibyinshi muri ibi bibazo bakaba bahava byamaze gukemuka. Abamwe mu baturage bakemuriwe ibibazo byabahozaga mu nkiko ngo bari baranze kwishyurwa amafaranga nk'uko natangiye mbikubwira, ni mu gihe ibyabo byari byarariganyijwe n'uwita umukire ndetse akavuga yuko avuga ari kwijyana bitewe n'ibyo akora ndetse n'amafaranga atunze. Aba baturage bavuga yuko bashimishijwe cyane n'uburyo ubuyobozi bw'akarere bwabakemuriye ibibazo byabo ndetse bakaza kubikemura batitaye ku byo ababahemukiye bitwaza, bakaba bararuhutse gusiragizwa mu manza. Iyi nkuru rero yabaye hagati y'umuturage witwe Niyonzima Emmanuel ari nawe watanze ubuhamya, aho yagaragaje ikibazo yari afite uko cyari kimeze ndetse n'umutwaro ukomeye cyane ubuyobozi bwamutuye, akaba yanabyo ashingiraho ashimira ubuyobozi ndetse anakangurira abayobozi mu tundi turere kuba bajya kwigira i Musanze. Uyu muturage yatangaje agira ati hari umukire witwa Hategekimana yari yarambuye mukecuru amafaranga yari yaragurishijemo ubutaka, maze uyu mukire aza gutwara amafaranga menshi aha mukecuru amafaranga makeya kandi mukecuru ariwe ufite ubuso bunini cyane. Ubu rero uyu mukire yabikoze afatirana mukecuru kuko atazi gusoma no kwandika amwiba aya mafaranga
maze tumuregeye ubuyobozi yanga kwitaba yitwaje ko afite akazi gakomeye cyane akora ndetse akanavuga yuko afite amafaranga atabona umwanya wo kwirwa yirukanka kuri abo bakecuru ngo n'abasaza b'abaturage. Uyu muturage watangaga ubuhamya yakomeje agira ati: nyuma rero yuko ubuyobozi tubugejejeho ikibazo cyacu baje kumuhamagaza yanga kuza, haza kwifashishwa ingufu. Uyu muturage nibwo yaje kuza, bamubajije impamvu yambuye mukecuru aza kurya indimi. Ubwo rero bamufataga bagiye kumufunga, nibwo yahise yishyura ibihumbi birenga 800 byose, kandi twebwe twaramusabaga amafaranga make kuko tutazi gusoma no kwandika, yewe twa tutazi no kubibara neza, twatwaramwakaga ibihumbi 500 yaranze kuyaduha. Ariko rero ubwo yageraga ahangaha batubariye neza, dusanga uyu mugabo ari igisambo gikomeye kuko yaraturimo ibihumbi 800. Ubwo rero ibingibi byatubayeho byatumye twishima cyane, turanezerwa ndetse tunasaba abayobozi kuba baturuka mu tundi turere bakaza kwigira i Musanze, nabo bagakomeza gukora iyi gahunda yo kurenganura abaturage ndetse abigize ibikomerezwa bakaba bahabwa ibihano bibakwiriye. Undi muturage witwa Tuyisenge Inosa nawe waganiriye n'itangazamakuru yagaragaje ubwiza bw'iyi gahunda ndetse anavuga yuko ari iby'igiciro gikomeye kuba ubuyobozi buza gutegera amatwi abaturage. Uyu Tuyisenge yabitangaje agira ati: iyo abayobozi batwegereye bakadutega amatwi biturinda gusiragizwa cyangwa se gusiragira, kuko tuba turi gutakaza byinshi iyo turi gusiragira. Hari abantu bakoresha gatuza n'amafaranga baba batunze maze bakabyitwaza bakarenganya abaturage, ariko iyo habayeho nk'iyi gahunda yo kuba ubuyobozi buza gutegera amatwi abaturage ibintu bihita bijya mu buryo. Mu by'ukuri turashimira ubuyobozi bw'igihugu kuko bwaduhaye imiyoborere myiza ndetse n'igihugu kigendera ku mategeko. Umujyanama mu by'amategeko mu karere ka Musanze Uwiragiye Marie Gilberte yibutsa abaturage ko nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko wakwitwaza icyo ari cyo ngo maze atinyuke kuba yapfukirana uburenganzira bw'abaturage. Uyu muyobozi rero abasaba yuko mu gihe bahuye n'ibyo bibazo bakwiye kuzajya bihutira kwegera ubuyobozi bubegereye bukabafasha, ngo kuko ibingibi bidakozwe ngo ababita bakire bazakomeza gusyonyora cyane abaturage ba rubanda rugufi. Uyu muyobozi ubwo yatangazaga ibingibi nawe yatangaje agira ati: ubundi ntago byagakwiriye yuko hari umuturage usuzugura undi kuko bose barangana imbere y'amategeko. Kuba rero hari kimwe amurusha yakabaye ahindura imyumvire, ubundi uko byagenda kose ibintu bigomba guhinduka kuko nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko mu Rwanda. Ibi rero bitwereka yuko hari ibindi bibazo byinshi ku buryo abayobozi bakwiye kwimakaza umuco wo gukomeza kwegera abaturage, hanyuma kugira ngo ibi bibazo bihari bishakirwe umuti urambye, cyane yuko bizoroha ndetse bikaba bizakunda yuko uyu muti uboneka bidatinze, kuko nta muntu n'umwe ukwiriye kuba yapfukiranwa cyangwa se kuba yatereranwa. Rero hakwiye kuba hajyaho uburyo bwo gutega abantu amatwi, nta muntu n'umwe uteye undi ubwoba, na cyane yuko nta muntu ukwiye kugaragaza ibibazo bye maze ngo abe yabizira cyangwa se ijwi rye ribe ryasubizwe inyuma. Mu karere ka Musanze niho humvikanye ubuyobozi bwashyize imbaraga muri gahunda yo kwegera abaturage mu buryo bwihariye, hanyuma rero aba bayobozi bakaba basanga mu mirenge yabo kugira ngo abariho bakemurirwa ibibazo byabo, bakabarinda gusiragira mu manza kuko batakaza byinshi n'umwanya wo gukora ngo biteze imbere. Mu mwaka ushize w'ingengo y'imari mu karere ka Musanze byagaragaye ko umuhigo wo kurangiza imanza ari wo wabaye uwa nyuma, aho weshejwe ku kigero kiri hejuru ya 50%. Ariyo mpamvu abayobozi bashyize imbaraga mu gukemura ibi bibazo by'abaturage kugira ngo abaturage babone ubutabera bwuzuye ndetse n'aka karere karushaho gutera imbere mu mihigo, na cyane yuko ibi byari byabahesheje amanota make cyane mu rwego rw'imihigo ku gihugu.
Iki rero ni Kigali News ukomeje gukurikira ni ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho mu Rwanda. Iyi ni inkuru yumvikanye mu karere ka Musanze aho uwigize umukire yihaye byo guhemukira abaturage maze mu irangizwa ry'imanza ubuyobozi bw'akarere bukaza kugaragura umukire imbere y'abaturage ibyatumye abaturage batandukanye banezerwa ndetse bakanasaba utundi turere kuza kwigira mu karere ka Musanze. Turagusaba kudutera inkunga uyu munsi. Reba musi ya makuru ahanditse subscribe cyangwa sabone ukande ho n'akazugera kahaza ugakande wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe ngo ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi turabifuriza ko mwahaha ariko kandi mukaronka. Yeah.